Blog Talk Radio. Kunzi baraditeme nongeye kubasuhuza kandi bahikaze mu biganiro byacu by'uyu munsi. Ni mu kiganiro igihe ni kimutegurirwa kandi mukagezwaho nanjye Jean Paul Turayishimiye. Turi ku itariki rero ya kabiri ukwezi kwa gatatu mwaka w'2021. Ikiganiro cyacu kuri uyu mugoroba kiratangiye. Reka nongere mbahe ikaze mu biganiro bya radiyo iteme. Ni Jean Paul Turayishimiye ubahaye ikaze. Reka rero mbabwire ko uyu munsi noneho kuri uyu mugoroba turi kumwe na mugenzi wanjye Ashire Kamana. Ashire, mbere y'uko nkomeza ndagira ngo mbanze numve ko ngufite muri studio, noneho ni introduce cyangwa se mbwire abakurikiye ibi radiyo iteme ndetse n'ikiganiro igihe ni iki icyo tubafitiye kuri uyu mugoroba. Ashire, uranyumva kandi ndagusuhuje? Komera cyane Jean Paul, nanjye ndagusuhuje, ndasuhuza n'abanyarwanda badukurikiye n'abazadukurikira, kandi urakoze kuntumira mu kiganiro igihe ni iki. Turaza kugira ikiganiro cyiza. Urakoze cyane Ashire Kamana. Akaba rero Ashire Kamana ari umuvugizi w'urunana nyarwanda ruharanira impinduka, ndetse mukamusanzwe mwumva mu biganiro nka Tuganire n'ahandi henshi atanga intervention ze. Ariko uyu munsi turi kumwe muri kiganiro igihe n'ikiganiro ndibuze kwibanda ku ntambara, nako si yo yonyine gusa, ariko hari byinshi turi buze kugarukaho. Ndagira gusa mbabwire ko ingingo yacu nyamukuru ishingiye ku ntambara imaze igihe ibera mu bice bya Sud, muri Sud mu burengerazuba, mumbabare ntabwo ari uburengerazuba, reka nirinde kubivuga mu kinyarwanda, ndaza kubigarukaho hanyuma ndashire nawe araza kunyibutsa uko nabyita. Ariko ni muri Sud cyangwa amajyepfo, reka ni amajyepfo y'u Rwanda mu shyamba rya Kibira.
hakaba rero hari abasirikare bagera kuri 4 b'u Rwanda bivugwa ko raditema ifite amakuru ko bafashwe mu ntambara yabereye aho ngaho muri Kibira, ndetse bakaba barafashwe n'abasirikare b'u Burundi, binashoboka ko dushobora kuzumva amakuru yabo mu minsi ya vuba, byaba ari mu nzira yo guhererekanya imfungwa cyangwa se guhererekanya abafashwe ku ntambara, byaba ari ukuzaberekana se ku itangazamakuru, ariko gahunda nuko ibihugu byombi bishobora kuzabatwereka ndetse bakazanasobanura n'impamvu y'urwo rugamba. Ayo makuru rero akaba ashingiye cyangwa se iryo fatwa nako ry'abasirikare karishingiye ko abo basirikare bashobora kuba bararwanaga n'abo bise inyeshyamba, ariko bakajya mu gihugu cy'u Burundi bagarenga imbibi z'u Rwanda, ndavuga RDF ikarenga imbibi z'u Rwanda ikajya mu Burundi, aho yageze rero igacakirana n'ingabo za FDN, ari nabwo barwanye, hanyuma bagafatamo 4. Amakuru dufitiye gihamya nuko harimo abasirikari ba RDF bahasigiye ubuzima, ariko hakaba n'abandi bafashwe ari bazima. Bikaba rero benshi muri mwebwe mwagiye mwibaza impamvu perezida w'u Burundi yaheje Kagame mu nama ya EAC cyangwa se EAC mu rurimi mu ncamake y'igifaransa, cyangwa se EAC mu y'icyongereza, yabaye ku itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri. Ni ukuvuga ngo mu minsi 2 ishize habaye summit isanzwe, inama isanzwe y'ibihugu byibumbiye muri East African Community, bigizwe n'ibihugu 4 bisanzwe birimo nka Tanzania, Kenya, Uganda n'u Rwanda n'u Burundi, nako ubwo ni 5 mbabarire, hakongeramo na South Sudan nayo yari irimo, yamaze kwa application yawe yarakiriwe, ariko ntabwo kugeza uyu munsi nshobora kuvuga ntashidikanya ko ari membre permanent cyangwa se ari umumambre uhoraho w'iyo East African Community, ariko we aza mu nama mu buryo bwemewe n'amategeko. Iby'iyo technicality ndabisigira ikindi gihe. Hakaba hariho muri iyo nama haragenzuwe n'ubusabe bwa Somalia nayo ishaka kwinjira muri East African Community. Ibyo ariko nubwo bitemewe muri ya nama, ariko nabyo byaganiriweho. Mu bindi byaganiriweho ni ubusabe bwa leta ya Congo DRC nayo ishaka kwinjira muri uriya muryango. Hari byinshi byavuzwe nk'abantu bari muri opposition, nk'abanyarwanda bari muri opposition bakwiriye kumenya kuko uriya muryango uzahoraho cyangwa se uzakomeza kugeza igihe ibihugu yenda bishobora kuwusenya ubwabyo. EAC irimo irakora article z'ibintu bya confederation cyangwa se bya federalisme, uburyo byajya bikora byagira amategeko abigenga n'ibihugu bihuriye muri uriya muryango. Ni ukuvuga ngo nubwo impinduka zabaho, FPR bitakiri ku butegetsi, iki ni ikintu kimwe gishobora kuzaba considered, ku buryo rero ari byiza kwiyinforma kuri za decision cyangwa se n'imigendekere y'uru rukiko. EAC rero ikaba yaragenzuye ibyo bimwe mu byo nabimaze kubabwira. Mu bindi bintu by'ingenzi byabaye nuko Secretariat General ubu ngubu iri mu maboko ya Kenya, kimwe na chairmanship. Ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwa EAC na Secretariat General byose biri muri maboko ya Kenya, ariko ikazaba bizatangira ku itariki ya 27, mumbabarire, bikaba nako bizatangira ku itariki yo muri 25 z'ukwezi kwa kane. Ubwo ni ukuvuga ngo Kagame nibwo officiellement azatanga imihoho, cyangwa se Secretariat nibwo izakira nayo ubwayo izatangira nako manda yayo yindi nshyashya. Secretary General w'iyo wa EAC cyangwa se East African Community akaba ari umunyakenya witwa Maturi Pira, Dr. Maturi Pira, akaba afite manda y'imyaka 5 itavugururwa cyangwa se itiyongeza. Ubwo rero ayo ni amakuru amwe y'ingenzi yaranze iyi East African Community Summit cyangwa se iyo nama ordinaire ya East African Community. Ariko mu bindi nuko harimo n'umujije w'umunyarwandakazi witwa Anita Mugeni wagiye mu rukiko rw'ubujurire bw'urwo rukiko rwa East African. Hakaba ndetse n'umucamanza witwa Muhumuza, nawe akaba yaragiye mu rukiko ruriya bita urukiko rw'ibanze cyangwa premier instance mu cyongereza nk'inaha muri Amerika warugereranya n'ibyo bita district court.
rumwe ruburanisha imanza mbese zo hasi zikiza mu rukiko zigacirwa muri urwo rubanza rw'iremeza hari banza ariko byitwa mu kinyarwanda. hanyuma iyo rero utanejejwe n'imyanzuro akajurira mu rukiko rw'ubujurire aribwo Wanita Mugeni ari nawe ari muri urwo rukiko. Ariko inkuru nziza, reka myite inkuru nziza, mu mbabarire abanyarwanda si ukwanga igihugu cyanjye, inkuru nziza irimo nuko ari perezida w'urukiko, ari visi perezida w'urukiko, ari n'abandi ba administrateur babiri bandi. Ni ukuvuga ngo administration y'urukiko rwa East African uko ari abantu bane nta munyarwanda urimo. Impamvu ari inkuru nziza no kubera iki? Nuko dufite ingero nyinshi ku Rwanda rw'uko badakwiriye kugira ubuyobozi bw'urukiko international nka ruriya rushobora gukemura ibibazo byinshi. Yes, nk'abamambure bagomba kugira participation yabo cyangwa se uruhare rwabo, ariko imyitwarire yabo ntabwo yagombye gutuma bagira umwanya muri leadership nkiriya yo gutuma ibintu babyoriyanta mu buryo uko babyumva. Ni byiza kugira participation, ni byiza kugira dissent ibyo batumvikanaho, ariko ntibabe abayobozi muri urwo rukiko. Muri make rero cyangwa muri menshi ngibyo ibyaranze iriya nama yabaye ku itariki 27 z'ukwezi kwa 2021. Akaba ari inama ordinaire yari yewe na Kagame, cyane cyane ko ari we chair wayo. Ubu rero ikaba yatanze imihoho kubera igihe cye kirangiye, agiye gushyikiriza inkoni Perezida Kenyatta guhera kuri 25 z'ukwa kane. Akaba ari bwo bashobora kuzafata chairmanship cyangwa se 27 z'ukwa kane. None mu 25 nakumbabarire ubu chair mushyashya ni Kenyatta. Ikintu rero cyaranze cyangwa se cyahighlightinze cyavuzwe gikomeye cyane muri iyi nama abantu bibajijeho ni uburyo Perezida Ndayishimiye yavuzwe ko yaheje Perezida Kagame. Ni ijambo ry'ikirundi, ni kurundi mu yandi magambo ushaka kuyumva mu rurimi rw'igifaransa no kumwinyora. Mu rurimi rw'igifaransa nuko bese ntiyamuvuze. Ni nk'ako yavuze ati igihe cyari kigeze ko Perezida w'u Burundi avuga ijambo akavuga ati nyakubahwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, nyakubahwa Perezida Kenyatta wa Kenya, nyakubahwa Vice President wari uhagarariye wa Tanzania kuko Magufuli ntiyatinze yohereje Vice President we wari umuhagarariye ati nyakubahwa Vice President uhagarariye igihugu cya Kenya, nyakubahwa Salva Kiir, nyakubahwa ubwo nyine uhagarariye South Sudan, nyakubahwa n'abandi yagera kuri ku Rwanda nako ku Rwanda ho ntiyigera agira ikintu amuvugaho na kimwe, ntiyagira ikintu avuga. Impamvu yamuheje rero umubano wa Uganda nako Burundi n'u Rwanda nubwo wari usanzwe utari shyashya utameze neza, ariko hari iki kintu cy'iyi ntambara ashaka kugarukaho. Intambara imaze iminsi ibera muri kiriya gice muri ya shyamba rya Kibira, aho leta y'u Rwanda n'abasirikare bakomeje gushotora Uburundi. Amakuru mfite nuko uretse ayo nababwiye ko hari abasirikare b'u Rwanda bafashwe, ariko noneho hariho nuko abasirikare b'u Burundi boherejwe ku mupaka kugira ngo haramutse hongeye kubishotorana irya ryose cyangwa se habayeho buri karagasuzuguro nubwo gakomeje kamaze igihe rushobora kwambikana igihe icyo ari cyo cyose. Ndagira ngo mumbabarire ngo ni Kibira narimvuze hehe, kandi urakoze cyane. Hari udukurikiye umbwiye ati ishyamba ryinjira muri Nyungwe ryitwa Kibira. Sinzi ijambo narimvuze iryo ari ryo, niba narivuze muri ubu buryo mumbabarire. Murumva rero ko ishyamba ni Kibira niryo ryinjira mu Burundi. Niryo rero nashaka kuvuga, niba navuze irindi sinzi iri shyamba riri navuze, ariko aho niho hantu binjiriye barakurikira ngo bakurikiye abasirikare ngo bashaka abasirikare ba FLN n'abandi ngo b'imitwe yitwaje intwaro batera, hanyuma bakubitana n'abasirikare b'u Burundi. Niba barageze ngo mu Burundi batabizi, niba baragiye babigendereye, icyo twavuye mvanyemo nuko bafashwe bakaba bari mu Burundi. No kuba perezida w'u Burundi ubwo yahezaga
yinyoraga Kagame, ibi nabyo byari bisanzwe, byari kimwe mu bibazo byari bihari, ndetse tudashidikanya ko ari cyo gikomeye cyatumaga yumva yagomba no kumusuzugura cyane cyane ubushotoranyi bumaze igihe kinini. Ibyo rero byo kuba barabikoze narabivuze inshuro nyinshi, nubwo na nkuru nziza yabaye mu gisirikare, ariko ajye yibuka ko Perezida Ndayishimiye ni umujenerali w'igisirikare wakoze imirimo ye mu gisirikare. Ndizera ntashidikanya ko yenda niba Kagame yaratekereza ko bizakomeza nk'uko byagiye bigenda mu gihe cya Nkurunziza, aho hari itandukaniro rishobora kubaho. N'ubu tuvugana abasirikare bavuga ko barigera kuri batayo zigera kuri 3 z'abarundi zishobora kuba zaroherejwe kuri uriya mupaka nyuma y'iri shotorana, kandi ubushyamirane bugikomeje. Munabyumva ko byanagaragariye muri East African Community muri iriya nama yabo isanzwe. Ni ukuvuga ngo mbese yari iteganyijwe ko izaba, ntabwo ari inama idasanzwe ku mpamvu runaka. Ibyo rero ni ukubitega amaso. Tukivuga ku byo muri Kongo cyangwa nako muri izo ntambara, hari umusirikare Charles Matama watorotse, ndetse uyu munsi amakuru ntari butindeho, ariko nabwira badukurikiye nuko Colonel Makanika yemeje ko ngo bari kumwe. Ayo makuru ntabwo twayiverifiye uretse kuyasoma gusa muri article zisanzwe, ariko ayo twayasomye ko Colonel Makanika yemeye ko bagiye mu mutwe w'abanyamurenge. N'amakuru nasomye ntigeze nkorera verification. Ahangaha sinshaka ko muvuga ko ari yenda ari amakuru atohoje, uretse aho nayasomye gusa mu biganiro byacu hangu kuwa 4 mu kiganiro uyu munsi nshobora kuzaba namaze kuyabatohoreza dufite izindi source zivuye ahandi zitari inkuru zanditswe n'abandi gusa, nk'uko dusanzwe tubigenza kugira ngo tubagezeho amakuru yizeye. Idamange imwe mu zindi nkuru tutari butindeho, yagiye azitaba urukiko nyuma y'ibyumweru bibiri amaze afunzwe. Nta butabera bubaho muri ubu bwoko, nta butabera bw'ubu bwoko buhari na hamwe mu isi ya rurema. Niba muvuga ko mufite ubutabera, umuntu afunzwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri, agejeje ibyumweru bibiri, turi ku itariki ya 2, turavuga ko uyu munsi atagiye mu rukiko, ejo ntazajya mu rukiko, ngo azajyayo ejo bundi ku itariki ya 4. Ibyumweru bibiri binarenga ndetse ari hariye. Kandi ubwo ubundi kugira ngo umupolisi agushyiraho amapingu nuko aba yavuze ngo hari itegeko wishe. Iyi tegeko wamaze kuryica rero, polisi ikagushyiraho amapingu ikagushyira muri kasho, akandi kazi kaba gasigaye ni opeje, ni babandi bagukorera inyandiko mvugo warangiza ukajya mu rukiko. Jije n'ubusigaye, urukiko rwo rusigaranya akazi, ntabwo ari polisi, ntabwo ari iperereza. Ariko ikinsetsa ni ukumva nka Thierry umuvugizi wa RIB n'abandi ba polisi bandi bavuga bati twamutaye muri yombi, iperereza rakomeje. Hanyuma se ya presumption innocence ibaheye, hanyuma se mwamufatiye iki? Nuvuga ngo mwabishyira amapingu ku bintu mukeka ariko nta cyaha se aba yakoze, mugishaka kumushakisha ibindi se mumwemeza. Ibi ni ibintu bundi bidashobora kuba handi hantu uretse muri Banana Republic yo mu Rwanda, nta handi. Ibiyenda shire nushaka kugira icyo bivugaho uraza kugira icyo bivugaho, niba ushaka ngo nze duhite tubivugaho twabivuga, ariko nagira ngo yenda izindi ngingo ntari butindeho, kandi ikiganiro cyacu ntabwo kiri butinde cyane. Ashire nagira ngo nguhe umwanya yenda mbere yuko nza kuri riya munyivuga kuri ibi bintu bya Idamange. Hari n'indi nkuru nashaka kubijyanisha nayo witwa Masengesho Daniel, nawe warasiwe muri Rusizi, wakaba arashwe ejo bundi. Nyuma yaho hari undi witwa niwe Joel Nseka nawe wari uherutse umuryango wagiye kureba muri gereza, bakavuga bati ntawe dufite. Hashira ibisi bakabwira ati wa muntu twabwiye ko udafite yiyahuriye muri gereza, yiyahuye. Ibyo ni ibintu by'ubutabera, ni ibintu bya extrajudicial killings, ibintu byo kwica abantu bataburanishijwe bagacirwa urubanza bavuga ngo baratorotse. Ariko mwibuke ko hari gato nyuma yaho Businge yari amaze kujya kuri Manganya muri Geneve, nubwo kuri Manganya mwabyumvise ejo bundi ko atari ubwa mbere rimanganyije, ariho rimanganya nubwo ejo bundi yafatiwe mu cyuho. Ariko kubona Idamange nyuma y'imisi nk'iyi ngiyi hafi ibyumweru 3, s'il vous plaît, atarashyikirizwa abacamanza,
mushobora gusobanura gute ari ubutabera bukora ahandi hantu hashire idamange yagira bakavuga bati urubanza ntabwo tuzaruburanisha uburenganzira bw'uyu muntu bwarangijwe ndagira ngo mbanze mbere ko nguha ijambo ashire mvuge kuri aka kantu iyi nshuro donc iyo u Rwanda buri gihe ruravuga ngo ariko ngo turafite ngo iminsi 5 ngo igihe ngo iminsi 5 ngo itaragera ngo itegeko riravuga ngo nta kibazo ngo ndetse ngo iyo biguye muri weekend ngo ya minsi 5 ngo ntibara ngo nubwo ajya muri weekend ngo bibaye ngo nubwo bigaragara ko ari iminsi 7 ngo ariko ngo ni iminsi 5 donc justification ya polisi kugumana abantu muri kasho ni ukuvuga ngo iminsi 5 iteganywa na constitution ntabwo turayirenza noneho nibwo twanayirenza tukagwa muri weekend ibyo ntabwo ari ikibazo gikomeye kubera ko n'ubundi itegeko rivuga ko nta burenganzira bw'umuntu buba bwangirijwe ni hehe uburenganzira bwa muntu butekereza kuki babara iminsi bakavuga bati okay ite constitution duha iminsi 5 ndetse ishobora no kuba n'ibyumweru 2 ariko amazemwe iminsi 5 ariko byaguye muri weekend so nta tegeko twishe ubwo buzima bw'umuntu muri gereza uburenganzira bwe umuntu utarigera amenya niba utaranahamwa n'icyaha n'iryari baha agaciro ko ashobora kuba we conditions zo gufungwa muri gereza ariko mapingu nk'uko twabyumvise uwo ari we wese icyaha cyose yabareka kumva ko intérêt cyangwa se icyo bashyize imbere ari ukuvuga ngo ariko ngo igihe ngo amaze iminsi 5 ngo 10 ngo constitution ngo ntabwo wayishe n'iryari batekereza ku muntu n'iryari batekereza kuri uwo muntu uri mu baramwe iyo minsi wibaza ko waba ari iminsi 5 akayibona nk'iminsi 5 cyangwa abona ko ari imyaka uzi ko kasho zinatandukanye na gereza isanzwe ubuzima bwaho ni bubi cyane unafite na ziriya horrors utekereza uti ejo bashobora kumanika mu mashuka ahangaha bakava ko niyahuye ntabwo ibintu byumvikana nta polisi nta butabera ariko n'iryari tuzarekera kuvuga ibi bintu turabizi ko nta buhari gusa ni byiza ko dukomeza kubyeexposa ashire kuri izi ngingo z'ubutabera ndagira ngo nguha akanya niba hari icyo ushaka kuvugaho mbere y'uko ndetse njya ku ngingo nyamukuru zindi nazatumye nifuza ko tuganira muri iki kiganiro. Yego urakoze cyane Jean Paul kandi ni byiza kubivuga ibi bintu nubwo uvuze ngo tuzarambirwa byari kubivuga ariko ni byiza kubivuga kugira ngo yaba ababikora yaba abo bikorerwa yaba n'ababyamagana bumve yuko tudashobora kurambirwa kurwanya akarengane kadasanzwe kiri ishyaka rya FPR ariko reka no kubyita n'ishyaka ahubwo ni agatsiko kari mu ishyaka rya FPR kazanye ibintu nakwita ngo amahano mu gihugu amahano yo gukora ibintu akenshi bidasobanutse birimo ubugome ndengakamere ariko hakazamo n'ikindi cyongereho kwiha gusobanura ubwo bugome ushaka no kubugira bwiza kandi ibyo ngibyo noneho ugasanga hari n'abantu bashobora kuba bari ba victime ni ukuvuga ngo abantu ushobora gusanga ubwo bugome nabo bakorerwa cyangwa n'ejo bundi buzabakorerwa bakiha no kudefanda cyangwa se kuvugira iyi regime mu by'ukuri Jean Paul ibintu by'amategeko njye ntabwo mbizi cyane ariko nzi ko iyo bafashe umuntu bavuga bati tugiye gufunga umuntu akenshi babanza no kureba uburemere bw'icyaha yakoze umuntu wavuze kuri YouTube nubwo yaba yaravuze ati abantu tujye mu mihanda tujye gusaba uburenganzira bwacu nta muntu wagiye mu muhanda ni ukuvuga ngo icyaha baba banamushinja nta gihari nta nubwo gifite uburemere bwo gutuma umuntu afungwa muri prison ese aho kumufunga muri prison byari bibatwaye iki kuba bavuga bati tugiye kumufungisha ijisho ntave mu rugo tugiye kumukatira wenda internet ariko ubwo nabyo urumva ko ni ukwica uburenganzira bwe ariko bashaka gukora ibindi bitari ibyo gufunga umuntu umurenganya nabwo ni ukuvuga ngo ibi ngibi kandi turimo kuvuga ntabwo ari ubwa mbere bibaye ni ibintu bakoze kuva kera kuko batarafata n'ubutegetsi twagiye tuvuga kenshi kuri radiyo iteme mwumvise ibintu by'udufuni byabaga ni ukuvuga ngo igihugu kiyobowe n'abantu badaha na gato agaciro ubuzima bw'abantu kuri bo ubuzima bw'abantu ni ibintu bakinisha nk'uko yewe nkeka ko n'ubuzima bw'inyamaswa babwubaha kurusha uko bubaha ubw'abantu ubwo rero ukibaza uti ibi bintu wa mugani bizagarukira hehe ariko rero icyo tugomba gukuramo ni iki kuko hari n'aho wavuze nibagiwe izina rye ari kuri ya mugabo wabuze umuryango we ukarangisha bati ntawe dufite
barangiza bakaza, hari n'igihe bakora ibintu ukabona ko barimo gukina abantu ku mubyimba, Joel ukabona bati yitwa Joel Nsekanabo. Joel Nsekanabo, barangiza bati umuntu yaguye mu buroko, baramurashe cyangwa se baranabeshye ngo umuntu ngo yiyahuye, ariko umuntu yari mu buroko, ni ukuvuga ngo uba wamukuyeho uburenganzira bwose cyangwa se ubwisanzure bwose aba asanzwe afite, ujya kumurasa kandi ukamurasa no mu cyico, bigenze gute? Uwo muntu ni umuntu ufite imbaraga z'ikirenga ku buryo utamurashe utamwishe yatoroka cyangwa se yakora amahano mu gihugu atagira rutangira. Ibi rero ni ibyerekana yuko gahunda yo kwica, yo kubuza abantu ubwisanzure bwabo ari gahunda bafite, basa nk'abashyize mu migabo n'imigambi yabo, kandi bazahora bakora igihe cyose batari bavaho. Ibi ngibi ndabivuga kubera ko nta kuntu abantu bashobora gukora amahano nk'aya ngaya imyaka bari ku butegetsi, imyaka ikaba irenze 26 bakora ibintu bimwe buri gihe. Ntabwo ari uko babuze uko babikosora, ntabwo ari uko batabwiwe. Twibutse abadukurikiye yuko i Geneve ejo bundi amahanga yose yarateruye abwira u Rwanda ati ibijyanye no kubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu n'ubuzima bw'abantu byanasubiye inyuma. Nta nubwo ari ukuvuga ngo bihagaze nabi, byasubiye inyuma. Businge Johnson dushobora kwita umubeshyi kabuhariwe ati tuzabikosora, ariko ndabyibuka icyo gihe hari ikiganiro twakoze kuri radiyo Iteme n'abandi bayobozi bo mu runana, tuvuga yuko ibi bavuze by'uko ngo bazabikosora ariko buri gihe basubiza, ariko bugacya bagakora bya bindi, bagakora aya mahano. Ibi rero ni igihamya cy'uko ibyo twavuze icyo gihe byari ukuri. Iyi leta ntiteze kwikosora na rimwe, ahubwo ikomeza kuzana bwa budasa bwabo, cyangwa se ikintu nakwita ngo nko kwesa imihigo mu guhutaza rubanda, mu kwica uburenganzira bwa kiremwamuntu no gukomeza gukanga rubanda ngo kugira ngo babone uko baguma ku butegetsi. Ariko ngira ngo baribeshya, turaza wenda kubigarukaho. Ndumva kuri ibyo bijyanye n'uburenganzira bwa kiremwamuntu ari icyo nabavuze Jean Paul, keretse wenda ari nk'icyo mwifuza ko nasobanura kurushaho, cyangwa se hari nk'ikibazo nagisubiza, ariko ndumva nabangarukiye aho ngaho yuko iyi leta ya FPR nta muntu ugomba kuyizera. N'uwitwa intore ashobora kuba yizera kubera ubwoba, ariko iyi leta nta cyizere gifitiye, nta cyizere na kimwe igitanga ku banyarwanda. Nta projet de societe n'imwe ishobora kuzana ngo abantu bayemere, yarenze icyo twakwita rwihaniro. Ndumva nabandikira aho ngaho Jean Paul. Urakoze cyane. Reka iyi ngingo n'ubundi ntabwo ndi busobanura ibyo utavuze. Hari ikintu gusa wavuze uti bamukupira internet idamange bakamureka. Icyambere nuko babanza bakanamushyikiriza urukiko, kuko abafite ubwo bubasha bwo kubikora ni urukiko nabwo rufite ububasha, nyine rufite competence na confidence yenda reka ariko mbyita, rufite rwihagazeho, rushobora kuvuga ati dufite ububasha bwo gukora ikintu uko dugiteganya n'amategeko. Hariya ntabwo ibyo turabizi ko bidahari. Ariko kiriya kintu wari uvuze n'inaha muri Amerika kirahaba, icyo kuvuga ati umuntu turamurekuye, ariko ntabwo ari umuntu uri dangereux, ntabwo ari bujye kujya mu bantu ngo bamare yenda uri ugomba gutuma yenda ibyo agiye gukora byafatishwa amaboko abiri. Nibyo Ashire, habaho inaha byo babyita gag, muzanabyumva, cyangwa se abashobora kubishakisha mu mashakiro ya Google, byitwa gag order. Gag order ni ibintu, order nako ni ibintu umucamanza avuga ati ndakurekuye, ariko ntushobora kujya kuri Facebook, ntushobora kuvuga ibijyanye n'uru rubanza rwawe, nta na kimwe ugomba gukora kijyanye n'ibi byaha uregwa kugeza igihe yenda bimaze kuburanishwa, ubaye umwere cyangwa se ukatiwe n'inkiko. Ibyo rero bibaho, ntabwo ari ikintu gishyashya amategeko y'u Rwanda bashobora kuba gifite. Ariko wakwibaza ukavuga uti ese ko bashyizeho itegeko rivuga ngo umuntu yemerewe kuburana atanze bail akajya kuburana ari hanze. Nkubiri ubu ntitwamwibagiwe. Nkubiri abantu twakomeje kuvuga ati yarapfuye, banze kujya bavuga ngo urubanza rwe ruzabanza mbere ye, haza ibindi byinshi bituma nta n'abantu bakimuvuga.
ariko twebwe twaramutabarije ibyacu byo twarabikoze. Hari imiryango yabo ubu nayo ntizi n'ibyaribyo, ariko nk'umuntu utanga miliyoni zitagira uko zingana bakanga ko aburana ari hanze yatanze miliyoni afite imitungo mu gihugu, bakavuga bati turashaka miliyari 9, iyo ni bere nyabaki. Ni ukuvuga ngo nubwo bavuga ngo hari itegeko riteganywa n'amategeko nako rihari mu mategeko y'u Rwanda, narwo n'ubundi bazarikoresha nk'inyundo yo kwikiza uwo badashaka. Inaha muri Amerika yenda hari abantu bari mu ho badukurikira babizi babyumvise, cyangwa se baza abavandimwe babo babigize, cyangwa se banabyumvise cyangwa babisomye. Iyo ufashwe muri weekend, reka tuvuge vendredi, reka ugafatwa na polisi ikagushyira muri gereza, samedi, dimanche, yenda dimanche banza sinzi niba bahari, ariko nka samedi, kubera ko bavuga bati uyu muntu yafashwe, akazi kacu twagakoze, raporo yuko twamufashe twayikoze, igisigaye niba afite umuntu ushobora kuza akamutwara turamurekura. Yaba ari uko wafashwe wasinze, yaba ari uko wafashwe ari indwano, waba ari uko wafashwe ari za crime zindi zabayeho, ikiba gisigaye mu mategeko ni uko polisi yarangije akazi kayo. Nibyo nahereyeho mvuga. Ikindi gikurikira so kuvuga ko hari mu Rwanda ramwe batabizi, bamwe barabizi, abandi ntibashobora kubyikora. Nuko baravuga bati nuba ufite amadolari 40, ubwo ndavuga muri leta yacu niyo batanga $40, ukagenda baranaguhamagara, batanga telefone bakakubwira ati hari umuntu wawe uri aha ngaha yatanze nimero yawe, cyangwa se umuntu akakwihamagarira, noneho ukajya kumugombora n'amadolari 40. Ayo rero yishyurwa n'amafaranga yishyurwa uwo mu magistrate, umucamanza uhagarariye abacamanza, ntabwo ari umucamanza, nabari munsi y'abacamanza ariko barenza abagrefiye, akaza ku cyumweru akakurekura akaguha citation akubwira tuzajye mu rukiko kuwa mbere, uzitaba urukiko, ariko nturaremo kabiri, kubera ko bo bareba umuntu ntabwo bareba iminsi, kandi nabo bakugumanya amasaha 48 nta tegeko baba bishe. Constitution ntabwo ubu yishe, icyangombwa nuko kandi hari muri weekend, ariko kubera ko bazi icyo uburenganzira bwa muntu buvuga, bashyiraho n'iyo option yo kuvuga ati okay, niba ushobora kubona amadolari 40, ubwo umuntu azaza isaha runaka, uzaze noneho bamenye ngo wumvise uburenganzira bwawe, uzajya kwitaba mu rukiko, niba atari ibintu of course biri dangereux nko kwica umuntu n'ibindi ibyaha bisanzwe byo n'ubundi ugomba kuburana uri hanze, ubwo bisigaye urukiko rukazabikora mu yindi minsi. Mu Rwanda ibyo ntabwo bazigira biko. Nagira gusanga ruje kuri iki kintu navuze cya gag order yo kuvuga ngo turakurekuye, uri umubyeyi w'abana 4, usubira mu rugo, ariko ntushobora kongera gukoresha YouTube, ntushobora kujya kuri social media, ntushobora gukoresha ibyo. Biremewe, bibaho n'ahandi hose, ntabwo ari mu Rwanda gusa bikwiriye honyine, ariko ntabwo bazigira bikora kuko uburenganzira bwa muntu kuri bo ni ubusa, nta nicyo bivuze. Cyangwa se umugani wa Kambanda, yenda n'ubujiji n'ubuswa bwabo simbizi, ariko Jean Paul nakongera akantu gato cyane. Yego, nakongera akantu gato cyane. Ibi birongera bigahura n'ibintu erega bujya iyo tunenga cyangwa tugira naho turwanya iyi leta, tuba dufite ibyo dushingiraho. Ndibutsa abadukurikiye yuko twigeze gukora ikiganiro tuvuga uko demokarasi ikorwa cyangwa se amahame ya demokarasi mu byitwa repubulika, kandi mu Rwanda tuvuga ko dufite repubulika. Ibirangwa n'ibyo bita ngo separation de pouvoir, ni ukuvuga ngo inzego zikaba zigenga, kandi hakaba n'ikintu cya contre pouvoir, ni ukuvuga ngo abantu bakaba bashobora kwigaragambya cyangwa se n'abanyamakuru bakaba bashobora kuvuga ibintu banenga leta nubwo yaba ibatunze. Ibi rero mu Rwanda ntibibaho, kandi ugasanga urabona nk'ibyo usobanuye bibaho aho ngaho muri Etats-Unis na hano muri Canada niko bigenda. Usanga ibi bihugu byateye imbere ubukungu bwabyo bushingiye ku muntu, ni ukuvuga ngo umuntu adahari ubu bukungu nta nubwo buhari. Kwa Kagame muri bukeje bundi kuntu yabwiye CNN ngo twebwe dufite ngo demokarasi yacu ngo ntabwo dukora nk'iyanyu. Kagame n'abamuri inyuma ndagira ngo babwire ko mwibeshya cyane, kandi mwibeshya wenda mwana. Amahame ya repubulika n'amahame ya demokarasi yose ku isi ni amwe, ntabwo ahinduka. Iyo ahindutse cyangwa iyo mushatse kuyahindura, naho ngaho mufata umuntu mukamusumbisha ibintu. Idamange akaburirwa uburenganzira, nabo bandi bakarashyirwa muri prison, kandi mwirengagiza ko mu by'ukuri iterambere nyaryo riba rishingiye ku muntu. Ni ukuvuga ngo na bya bindi babijya kubeshya imibare,
hari ibintu badashobora kubeshya abantu bavuga ngo twateye imbere ngo imibare ngo biragaragara ko ngo twenda kugera ku kigero ngo cy'Ubushinwa. Ntibishoboka, mwica abantu buri munsi, ntabwo abantu bashobora gutera imbere nta bwisanzure bafite. Nicyo ngicyo nagira ngo nongereho Jean Paul. umva Ashire unsubije inyuma kuri Kagame uvuga kuri iyo demokarasi yarabivuze cyambere cyo birashekeje kuko n'iryo jambo ubwaryo urabizi ko muri vocabulaire z'ikinyarwanda ntabwo bari barifite. Demokarasi ni origine yayo ni mu mahanga. Kuvuga rero ngo mu Rwanda ngo ibyo byanyu ngo bya demokarasi nabitinzeho cyane. Ati iyo demokarasi mwebwe, ati demokarasi ni yanyu niyo ati demokarasi mwe mutekereza ko ari mwe muzi uko ikora. Biriya bintu mu Rwanda se demokarasi bayikuye hehe? Ziriya separation de pouvoir rero kuvuga ngo hari executif, hakaba judiciaire, hakaba legislatif. Biriya bintu se hari uko mu Rwanda byabagaho? Hari ubwami, hari ubwami, hari umuntu umwe gusa utegeka akavuga ngo irivuze umwami. Demokarasi bayizi ubwami n'abiru, abiru n'abasekreteri n'abanyamabanga n'abajyanama cyangwa ni hehe se demokarasi bari bifite hehe? Nubwo wajya muri 59 revolution ibaho, icyakurikiye ni repubulika, nayo niho batangiye gufata kwadopta iyi systeme ya governance yo mu mahanga ishingiye kuri demokarasi. Nabwo tuzi neza je nawe Ashire ko uretse amazu yo kuvuga ngo bafite inteko, bafite presidence, bafite urukiko rw'ikirenga n'inkiko, turabizi neza ko ni amazina gusa no kujya barya amafaranga y'I Burayi, ariko ntabwo ariko bikora. Inaho uko bikora turakuzi, ariko uko mu Rwanda bikora ntabwo bizi. Ibyo byo kuvuga ngo demokarasi ngo ntabwo ari yanyu ngo twe dufite yacu. Demokarasi yavuye ahantu hamwe, no kuvuga ngo soit turayifite cyangwa ntuyifite, soit ufite demokarasi cyangwa ufite monarchie cyangwa se ndiyewe niriye yo mu Bwongereza banze rero bita monarchie constitutionnelle nayo igendera ku mahame ya demokarasi. Ibyo rero ibya Kagame byo kubimubwira nyine mugani ni nko kubwira ihene ngo ibara amafaranga. Ibyo ntabwo twabitindaho, ntabwo nawe abyumva. Ariko ishekeje nuko ajya kubwira uwo Mwongereza uzi ibyo mu byari yakabwira ati demokarasi ya mu Rwanda ni yacu ntabwo ahandi. Ukavuga uti se iryo jambo ryo mwari musanzwe mufite muri vocabulaire z'ikinyarwanda nkuko wari ubivuze. Rero reka dukomereze wari uvuze niba ari contre pouvoir, ndibaza ari ryo jambo ukoresheje, nubwo gihe cy'ifaransa cyanjye atari cyinshi cyane, ariko ndagira ngo nicyo wari uvuze. Mu byo uvuze uvuzemo Cyuma Hassan na Conference, uvuzemo abanyamakuru, ntekereza Cyuma Hassan Diedone. Cyuma Hassan umaze imyaka n'imyaniko, amezi, reka ne kukabye cyane, amezi afunze. Urabizi ko yafunzwe covid igitangira kubera ko yagiye gukavaringa ibintu bimwe byabaye urwitwazo. Ndabizi ko ibyo bamufungiye birenze ibyo ngibyo, ariko yagiye gukavaringa iriya binyoma byo kuvuga ngo baraho baratanga gahunga, baratanga ibishyimbo, baratanga n'ibindi. Noneho mu gihe izo nkuru arimo zikavaringa kubera ko yexposa ibyo bintu, kubera n'ibindi bari bamufiteho badashobora kumufungira, bavuga bati okay yaviyoye amategeko ya covid, barangije baramufunga. Cyuma Hassan ni umwe muri abo ngabo wavugaga bafite iriya pouvoir yindi bajya bita pouvoir ya kane, ari nayo ndetse inakomeye cyane kuko ntabwo ihembwa na leta, ivuga yagombye gukora mu bwigenge no mu bwisanzure. Cyuma Hassan akaba ari umuvictime wo kuba leta y'u Rwanda itumva role ye munyamakuru niyo contre pouvoir wavugaga. Uyu munsi nibwo bavuze ko bagiye kumushyira imbere na kuko abo bamuburanishije barabavuze ko bazatangira niba ari kumukatira ejo, ko bizagenda ntabwo mbyibuka neza iminsi ngo azagaruka ngo banza barageze bakavuga ngo azagaruka ku itariki ya 12, ndibaza aribwo ngo bashobora kuzamugarura. Ariko singiye ubutabera bwo mu Rwanda kubukavaringa, yenda tubigarukaho mu kanya. Birababaje cyane gukavaringa ubutabera mu Rwanda, kubera ko nako ubucamanza nanavuze ko ntazajya mbwita ubutabera ko si ubutabera n'ubucamanza, baca imanza ariko ntabwo batanga ubutabera. Cyuma Hassan amaze imyaka yose tuzi ko ari byinshi aregwa, ariko tekereza iki gihe cyose amaze afunzwe, n'ubu urubanza rwe rurakorwa mu buryo bumeze nk'umuhezo, ntawe umenya igihe azaburanira. None ejo bundi bavuze ko
yaburanye bashobora kuzana rukata ndetse mu minsi iri imbere. Ashire, ndabizi ko wakurikiranye ikibazo cya Cyuma, mu magambo make wari uvuze uti contre pouvoir, ndagira ngo nawe niba hari ikintu wamuvugaho cyangwa se wakora commentaire kuri ibi bya Cyuma, yenda na leta ya Kigali irumviraho. Ijambo ni ry'Ashire. urakoze. Nanone icyo nshobora kuvuga kuri Cyuma Hassan cyambere nuko uyu Cyuma Hassan n'abandi banyamakuru bose cyane cyane abari mu Rwanda batinyuka kwerekana amakuru nyayo, bagakurikiza neza deontology y'umwuga wabo, ni ukuvuga ngo wenda bagakurikiza amahame cyangwa se indangagaciro z'umwuga wabo w'ubunyamakuru. Ni intwari, kubera ko kubikora muri kiriya gihugu bisaba ubutwari, kuko iyo ubikoze ingaruka ziba zikomeye cyane, harimo ingaruka zo gufungwa ku by'amaherere nk'uko Cyuma Hassan yafunzwe umwaka ukaba urangiye ataraburanishwa, kandi no mu kujya kumuburanisha ukabona ko harimo kumuhimbiramo n'ibindi byaha bitigeze bivugwa icyo gihe afatwa, ngo byagiye bivugwa amaze gusa nk'ufungwa. Ndumva mu byaha bamushinja harimo no ngo kuba yarigeze gutanga ngo chèque sans provision, ibintu nk'ibyo, harimo ibintu bagiye bongeramo muri rya tekinika ryabo. Nkaba rero nshaka no kwihanganisha abantu bakorana nawe umubavu, kubera ko ibi ni ibintu FPR ikora kugira ngo ice abantu intege, bavuga bati uyu nguyu turamukanze tugiye kumufunga imyaka, sinzi imyaka bazamukatira ariko n'ibyantangaza bibaye n'imyaka 8, hanyuma kugira ngo abandi bagire ubwoba bo gukomeza gukora umwuga wabo. Ariko icyo nshaka kubwira noneho FPR n'abayiyoboye, ndavuga ko ari agatsiko kayoboye, mumaze imyaka irenga 26 mubuza abantu ubwisanzure bwabo, mwica amahame ajyanye n'uburenganzira bwa kiremwamuntu. Kuva mwabikora buri mwaka, kuki abo ngabo mushaka kubuza bagenda biyongera? Ni ikintu umuntu wese bujya kubeshya nka Businge, kubeshya ushobora kubeshya kugira ngo wikure mu kibazo ufite, cyangwa se unabeshya abantu kugira ngo ubone inyungu, ariko kwibeshya byo ni nko kwiyahura. Ibi rero leta iri mu gukora, abantu bagenda, ejo bundi bishe Kizito atanga ubutumwa bushingiye ku bumuntu, leta ya FPR idafite na gatoya, baramwica. Byagenze gute? Havutse nta nubwo havutse, babonye ba Kizito benshi cyane. Ni ukuvuga ngo aka karengane, iyi oppression, iki gitugu bagenda bakora kigenda kibyara abantu bakirwanya, kandi bakagenda bavuka ari benshi. Ndagira ngo mbabwire ko umuyaga wabyo mutazawutangira, niyo mwashaka kugarura ibintu mu buryo byarenze ihaniro, ku buryo nta yandi mahitamo muzagira atarayo kuvuga muti turananiwe, turagiye, dutanze agahenge, turagiye. Nimurekure mutanga agahenge, kuko ibijyanye no kuyobora, ibijyanye no kubaha amategeko, ibijyanye no gukurikiza nibura no kuri ibihugu biyoborwa muri rusange, nta na kimwe mwigeze mukora, usibye kubeshya amahanga, usibye kwicana, usibye gukoresha iterabwoba, usibye no gukoresha igitsina gore mu bintu by'amahano byo kurenganya abantu, byo gutega abantu imitego, byo kujya guhohotera abana bakiri muri za secondaire. Ni ibintu by'amahano gusa biri muri iriya leta. Ubwo rero icyo nshaka kuvuga ku bijyanye n'itangazamakuru, nanone nongera kubwira leta ya FPR, ni uko mu by'ukuri itangazamakuru nyaryo ni naryo rituma burya leta ikora neza, kandi igakomeza gukora mu buryo abaturage bayibonamo. Ariko iyo ushatse guhutaza itangazamakuru, ni hahandi nyine ukomeza kwimakaza ikinyoma, hanyuma icyo kinyoma kikazarangira ari wowe gikubise. Ubwo rero contre pouvoir mu Rwanda baragereza kuzihagarika, ariko iziri hazo zigenda zivuka ari nyinshi cyane kandi zizakomeza. Ubwo rero navuga ko iyo ntambara barayitsinzwe, kuko ntabwo bashobora guhagarika abantu kuvuga kandi bavugisha ukuri, bavuga n'ibihari. Cyuma Hassan yatweretse ibintu tutari tuzi, wenda byanavugagwa ariko nta mashusho ahari. Batwereka amashusho y'abantu basenyiwe, abantu bambuwe ibyabo, n'abantu leta yagiye yerekana imifuka ku mbuga kuri za Twitter na za Hengo irimo gufasha abaturage, ariko bari mu gutanga utuntu tw'ubusabusa
bakomeje ya gahunda yo gukomeza gukenesha abantu. Ibi rero icyuma Hassan yakoze ni ubutwari bukomeye cyane. Abamufunze ndagira ngo mabwire ikintu kimwe, nta n'umuntu uzabibuka igihe muzamutakiriho, nta n'umuntu uzabibuka, ariko icyuma Hassan ibyo yakoze ni ubutwari buzibukwa igihe cyose mu mateka y'u Rwanda. Reka ndekere aho ngaho Jean Paul. Ashire, ariko nagira ngo tukiri aho ugifite ijambo, ndashaka hari ibintu bibiri bitoya, nubwo nari nagusezeraniye ko turimo akanya gato, ariko reka tuvire rimwe muri studio, unadufashe nanjye ufashe mu isesengura. twariho tuvuga iby'iriya regime ya FPR, aho ipfira ntabwo ari muri itangazamakuru gusa, si mu butabera gusa, si mu burenganzira bwa muntu gusa. Ahantu hamwe yari yarashoboye kubwira amahanga ko yateye imbere harimo na ekonomi, ngo niba ari is doing business. Ni muri urwo rwego nashaka kugira ngo tugaruke ku masosiyete agera kuri 25 yandikiye urwego rushinzwe imihoro basaba ko bagomba gukurwa kuri liste z'abantu b'abacuruzi mu Rwanda. Ashirire ntabwo ari ukuvuga ngo ibi bintu ntabwo kuri ari jewe nawe nta gitangaza kirimo kumva aya masosiyete yenda, si ngombwa ko nakwirirwa nyasomera abadukurikiye, keretse hari impamvu nta mpamvu ya ngombwa mbona yatuma tuvuga ko nako tuyabasomera yose. Ariko mubona abonye hari aya Nyarugenge, Kicukiro, Rwamagana, Nyarugenge, Gasabo, Nyarugenge, harimo Musanze nka sosiyete imwe, harimo izindi nyinshi zose nizo mu mujyi wa Kigali. Uretse ya Musanze imwe yenda niyo nabonye ya Rwamagana, ariko inyinshi zose nako izindi zose uretse ebyiri nize Kigali. Jewe icyo nashaka yenda ko afata akanya gato kagira icyo babivugaho. Ibi byose twagiye tubivuga ko iriya Banana Republic izageraho, iriya fime bambaye, iriya mask bambaye ikagaragara. Aba bantu bareka gucuruza ntabwo ari ukubera ko badashaka gukora inyungu. Andi makuru dufite cyangwa se radite mifitiye gihamya ari verifiye, nuko abantu basigaye zabo bagasanga nta cash iri kuri konte zabo, ubukene mu gihugu, umuturage w'u Rwanda ubukene buranuma, abantu ntibashobora kubona ibyo kurya, benshi abari bafite za konte barayabima. Noneho nasanze nabonye hari ahantu nagize access ku ka video ka sekirite muri banki zira zitwa za microfinance, wahoze ari minisitiri w'ubutabera witwa Karugarama, ayagiye gusaba umwenda wa miliyoni 2. Ndabifite umuntu none yagiye gusaba umwenda ya miliyoni 2, barangije barayamwima. Miliyoni 2 yambaye sandals muri banki, ubona ko koko niho ubuzima bwe bushingiye. Ntabwo uwo yahoze ari minisitiri barayamwima nayo. Microfinance ntabwo ari banki zisanzwe. Abaturage baravuga ko bakura amafaranga, sosiyete ziravuga tuti twebwe birarutwa nuko iyi titre vuga ngo turabacuruzi, nyabuna mutuvaneho iyi titre ni status y'ubucuruzi, kuko turabizi neza ko abacuruzi hariya muri cya gihugu ni bamwe. Ariko ingaruka zihari, ntabwo uzambwira ngo sosiyete y'amavuta par exemple, n'iyi muri izi sosiyete zafunze harimo n'imwe y'amavuta yasabye kuva ku bucuruzi, harimo iya petrol, n'abantu FPR ni ahantu yigaruriye. Abo bantu ntibishyura imisoro, abo bantu nta hantu ntibazahemba abakozi ba leta. Aba baturage abo ngabo barimo basaba kuva ku bucuruzi nibo bahembaga abantu ba leta. Nagiye ntinda kenshi ku bintu bya Rujugiro, ku bintu bya Rwigara, ku bintu by'abacuruzi bandi bose bagiye basenyera, abandi bameneshwa, Abanyakenya n'abandi, ku buryo yenda ubu ngubu ntare bubigarukeho kubera ko ndiho ndavuga specifically kuri bari abantu ari amasosiyete 25 yasabye kuvamo hariya kuvuga ko adashaka kubacuruzi. Ibi nubwo yenda bigenda biza buri munsi,
ashire tukabibona ko ekonomi mu gihugu ibiciro birazamuka, abaturage ntibafite ibyo barya, aya mafaranga ya covid Kagame abona y'imfashanyo avuga ati ndabashyira muri lockdown, ndakontorora covid mu buryo bwo kugira ngo batayikwirakwiza, abantu bose bagume mu ngo zabo, bambara udupfukamunwa, bakandagire, bakarabe, sahani sanitizer z'imodoka zigende zitujuje zitarimo abantu benshi. Ariko ayo mafaranga muza hajya ajya mu mahoteli ya FPR, ajya mu bindi bigo bya FPR, muri ayo mabisi ya FPR, akajya no guhemba yenda no kujya muri Rwanda Air, akazahura ubukungu bwa FPR, ariko amafaranga atajya mu baturage muri circulation. Ni ingaruka zabyo rero ngizi amasosiyete yandi atabona ya mafaranga bayaha. Uyu munsi arimo aravuga ati turafunga ko muradusoresha, ntabwo dufite icyo dusora, ko ntiducuruza, kandi ibindi bihugu byagiye bishyiramo twaserengi, twagiye bishyiramo za serumu muri ayo masosiyete, yenda ntakomeze kunguka ariko ntazabe afunga. Izi ngaruka z'ibi bintu ashire ndabizi ko twari tuzitegereje, yenda ntizari zikwiriye ko ziza mu buryo bwihuse nk'uku nguku, ntabwo abari abambere n'abandi babanje iminsi yashize, ariko sinzi niba hari ubutumwa dushobora gutanga buri clair kuruta ubwo twatanze ko ibi bintu byo muri FPR ari baringa, ari maske, ari banana republic, ejo n'ejo bundi bishobora kuzaba exposa, noneho bikikubitira hasi icyarimwe, nta n'igaruriro rihari. Ibi bintu nawe ubibonye ufite yenda igitekerezo wagize ashire, reka nawe nguhe umwanya niba ari icyo wabivugaho mbere y'uko dutandukana muri kiganiro. Yego, urakoze nanone Jean Paul. Mu gutanga igitekerezo cyanjye ndabanza mpere ku mahame ya FPR, kuko ngewe buriyo nkunze no kunenga nkurikije ibintu bifatika cyangwa se ibintu nyir'ubwite aba yikoreye. Mu ngingo ya 3 y'amahame y'uwo muryango FPR, bavuga ko umuryango FPR inkotanyi ugamije kuvana umunyarwanda wese ku ngoyi y'ubujiji, ubukene, amacakubiri n'ubutegetsi bw'igitugu, ngo yishyire yizane mu bumwe, demokarasi n'amajyambere. Ahangaha turabona neza icyo FPR ipfana na Semuhanuka. Noneho tukajya ku ngingo ya 4, aho ku gika cya ubwo reka tukipi cya 4, ku ngingo ya 4 ku gika cya D, ngo kubaka ubukungu bushingiye ku mutungo bwite w'igihugu. Aha rero ubivuze neza uti hari ukuntu FPR icunga igihugu nabi, kandi biri no mahame yayo ko yagomba gucunga igihugu neza, ubukungu bw'igihugu bugacungwa neza, ariko ikigaragara nuko ibintu byose bigomba kujya mu maboko ya FPR. Ndetse no kugira ngo bajijishe, twagiye tubivuga inshuro nyinshi, cyane cyane wagiye ubisobanura inshuro nyinshi, bagiye bashyiraho abantu bitwa abashumba. Akaba ari abantu baza bavuga ati ibi ni ibyanjye, ariko mu by'ukuri ari ibya FPR. Ugasanga ubukungu bwose, ibintu byose wakoramo ishoramari, ibintu byose ba rwiyemezamirimo bashaka gukora, n'ibintu by'amapiganwa, ugasanga byose biri kontrole, bicungwa n'ishyaka rimwe rukumbi cyangwa se agatsiko karyo ka FPR. Niyo mpamvu bageraho bagashyiraho za charge nyinshi, ni ukuvuga ngo bagasaba amasosiyete ibyibanze byinshi cyane, harimo iyo misoro, harimo izo za audit bagomba no kwishyurira, harimo reglementation nyinshi cyane, bakazishyira ku masosiyete amwe n'amwe yigenga cyangwa se abantu ku giti cyabo, ariko bo izabo ntabwo zihura n'ibyo bintu kubera ko nyine zigomba gutoneshwa. Icyo bikora rero ni iki? Usanga umuntu wese utari muri iyo FPR, utari muri ibyo byabo bita ngo icyama, twakwita n'akazu, ahezwa kubera izo charge nyinshi, ndetse yagereza no kuresista, ugasanga baranamwishe cyangwa se arafunzwe cyangwa se arahunze cyangwa se banamwambuye n'ibintu bye bamuhimbira ngo imisoro runaka. Ibi rero ni ibigaragaza ikindi kibazo nyamukuru nge nkunze kuvuga cyazanywe na FPR. Icyo kibazo nta kindi ni ukwikubira ubukungu bwose bw'igihugu. Ibi bihita bigaragara. Impamvu ni ibisambo. Ni ukuvuga ngo
tugomba kuza tukikiza abandi ntacyo bitubwiye, niyo bakwicwa n'inzara ntacyo bitubwiye, kuko ntabwo ushobora kumara imyaka irenga 26 ukora politiki imwe yo gukenesha abantu ndetse n'abatunze ukabambura ibyabo umbwira ngo byarakuraniye cyangwa se ngo hari ikindi kibazo ufite. Hoya, ni gahunda aba bantu bafite yo kwikubira ubukungu bwose, maze mu kugira ngo babigereho akaba ariho Jean Paul Mbabarire ngiye gufata indi minota nk'itatu cyangwa ine nsobanurira abadukurikiye ukuntu FPR bigenza kugira ngo igere kuri ibi bintu byabo. Ni ukuvuga ngo hariya twavuze amahame ya demokarasi, haba hariho ubutegetsi, separation de pouvoir, hakaza n'izo contre pouvoir, abanyamakuru ariko n'abaturage nabo ubwabo ni contre pouvoir, kuko ubuyobozi burangwa n'ibice bibiri. Ni ukuvuga ngo hari abayobora n'abayoborwa. Abayoborwa rero iyo bafite imbaraga zihagije zabo, hari umurongo utukura abayobora badashobora kurenga. FPR rero iki kintu yarakimenye, irangije iragenda isenya icyitwa ubwisanzure n'uburenganzira ndetse n'ireme ry'uburezi mu Rwanda, kugira ngo abantu icyambere batazamenya imikorere yayo, icya kabiri bajye bahora n'akarengane ku buryo bazajya bahora bari mu gihirahiro. Nta muntu ushobora gutekereza ibyo bintu Damange yarivuze, nta muntu ushobora gutekereza ngo myaka 5 ngiye gushyiraho projet nzajya ari kuri iki kintu, ntibishoboka. Ubyuka uri mu gihirahiro, urara uri mu gihirahiro. Ibi rero ikabibumbatira ikoresheje ubwicanyi, gutera abantu ubwoba, kwicisha abantu inzara. Mwabonye abantu bo muri Kangondi byababayeho, abantu bari bafite amazu bakodesha, bafite n'amazu yabo babamo. Ni ukuvuga ngo ni umuntu ufite ikintu kimutunze, leta ikabyuka ikaza igashwanyaguza byose igashyira hasi. Nta yindi mpamvu rero atari ukomeza gukenesha abantu kugira ngo bagome mu gihirahiro, ikazana izo nzazaramba, ikazana ntibindeba, hakaza ibyo bya mpemuke ndamuke, ugasanga ubumwe bw'abantu, ubumwe kandi yavuze ubumwe bavuze muri izo ngingo zabo, nibashaka tuzazisoma zose, ugasanga bagomba kwica ubumwe n'ubufatanye mu baturage kugira ngo abaturage batazajye bafatanya kugira ngo bakore iyo contre pouvoir ituma hari umurongo utukura batarenga. Ariko umurongo utukura barawurenze, bawurenga nkana, bawurenga basuzugura abanyarwanda. Ariko icyo batari babona rero ni ukuntu abanyarwanda batangiye guhaguruka, ndetse n'umuyaga w'impinduka ukuntu batazawukira. Byo bashobora kuba babibona wenda bakaba bakora nk'abiyahuzi, ariko umuntu wese ureba kure abona ko ibi bintu byabo ari ibintu bisa nk'ibyataye igihe, ahubwo bisigaje kurindimuka bikarangira. Ndumva ari icyo navuga kuri ibyo bintu by'ubucuruzi bwa FPR no gufata abantu ikabakenesha, ikababuza no kuba baba ba rwiyemezamirimo cyangwa se bakora ku giti cyabo, ibashyiraho charge nyinshi cyane kugira ngo badatunga. Tout simplement abantu bagomba bose kuba bakene. Umuntu ubayeho neza cyangwa se wakumva ko yateneshejwe akaba ari umuntu wo muri FPR gusa. Ibi kandi Mbabarire Jean Paul na kandi kantu ngiye kuvuga ntari bwibagirwe, Cyuma Hassan twavuze kare yafashwe bwa mbere bavuga ko ngo yarenze ku mategeko ya Covid. Ejo bundi barongera bakina irindi kinamico bafata yitwa Gatete wigeze kuzana terime ngo fake survivors. Baramufata, ariko we ntiburi ibipangu nk'uko buri ibyo kwa Idamanye no kwa Rwigara. Baramutegereje, umutoni wabo baramutegereza, bahera igicuku bategereje, bamufata mu gitondo mu rukerera, ariko nta nubwo yamazemo icyumweru yahise asohoka. Kandi yafatiwe exactement ibyo bavuze ko bamufatiye nibyo bafatiye Cyuma Hassan icyo gihe bwa mbere bamufata. Byerekana rero ko aba bantu ntabwo dushobora kubizera. Ingewe maze igihe kinini cyane ntakibizera, ariko n'uwabizeraga gukomeza kubizera no gutegereza ko uzakubitwa n'ubu budasa bwabo kugira ngo wumve ko udagomba kubizera. Ibyo rero ntabwo bikenewe ko dutegereza ko abantu bose bakubitwa n'aka karengane. Abantu bagombye gushyira hamwe, hanyuma bagashyira hamwe mu kurwanya aka karengane no kongera kugarura agaciro k'ubuzima bw'umuntu muri kiriya gihugu. Urakoze Jean Paul Kambiniya. Urakoze cyane. Izi ni za ngaruka twahoze tuvuga zo kuba baragiye bamenesha abacuruzi bakomeye, bima abacuruzi uburenganzira bwo gukora, noneho ugasanga bitwa ba rwiyemezamirimo bakabaye bafasha ekonomi y'igihugu, ni mu gihe imisoro yindi itaboneka, ba bandi bafite ubushobozi badakeneye za nguzanyo za buri munsi, badakeneye guhemba umukozi kubera ko bagiye gufata inguzanyo.
abo ngabo bakaba barananijwe kubera ko yenda batakoreraga mu kwaha kwa FPR. Ubu rero ingaruka zabyo ntabwo ari ibintu byari kugenda ngo ntibisagire ingaruka. Uyu munsi nibwo barimo kubibona, kandi iyi ni intangiriro gusa nubwo iri hafi y'iherezo ryayo. Ikiganiro ni igihe niki benshi bagiye batwandikira bavuga bati ese nticyarenze ahubwo, kandi mu by'ukuri biragaragara ko impamvu yanyu ituma mubitekereza mutyo yumvikana. Ndagira ngo nsoreze ku kibazo cya Rusesabagina mu magambo magufi. Ashire ushatse kuguma aha tukasoza ikiganiro hamwe wahaguma. Ni ntabwo ndi buhatinde. Rusesabagina arimo araburana ibyo bita jurisdiction cyangwa se ububasha bw'urukiko bwo kumva urubanza rwe cyangwa se n'uburyo yashimuswe. Mu gihe ibyo ngibyo bigitegereje gufatwaho imyanzuro, nibwo twumvise bombshell, twumva ibintu Businge yagiye hariya akivamo. Murabizi ko kwivamo kwa Businge benshi batekereza ko ari ubushake bwe, ntabwo ari benshi ari bose, ariko bamwe bavuze ko ni ibiki yavuze. Ndashaka kuvuga ibintu bibiri. Hari kuriya kwivamo n'impamvu yabivuze, hari n'icya kintu bita escape plan bavuga yatumye bafatira impapuro ze ngo gereza igafatira impapuro ze. Yenda iki cyakabaye ikiganiro cyihariye kugira ngo leta y'u Rwanda icyumve mu buryo bwihariye nayo ubwayo, ariko niba ngombwa tuzabisubiramo. Rusesabagina mu gihe agitegereje kuburana mu mizi, ibyo bindi yenda reka mbyirengagiye ngiye kumve muri technicalities z'ibyo bizaburana, mvuge kuri biriya Businge yavuze na escape plan, kuko ari ibintu batinzeho. Kuriya kwivamo, murabona leta y'u Rwanda igira ibintu bya PR companies. Yagize bamwe Chicago, yagiraga abo yafite Washington, yari ifite ahangaha Massachusetts, yari ifite company igihe cya Louise Mushikiwabo kiri muri Minisiteri y'Itangazamakuru, bahemba 50,000 ku mwaka, amafaranga menshi buri mwaka, kandi bakarenuvera buri gihe bababwira bati tuzajye tuvana mu ijambo genocide, dushyiremo development, dushyiremo ubukerarugendo, kugira ngo bye kuzaturangwa n'ibi bintu. Ibyo rero nibyo mwabonye bagiye no gukora mu Bufaransa, bagakora za visit Rwanda muri za PSG, bakajya muri Arsenal mu Bwongereza, bakagenda bavuga bati reka dufate isura y'igihugu nk'igihugu kiri mbese ari nk'inyenyeri muri kariya gace yo gusura, ibindi byose tubivanemo. Muri urwo rwego rero bagiye bashaka amakompanyi n'amasosiyete hirya no hino yitwa PR companies, abafasha mbese muri relation publique yo kujya ibabwira ibyo bagomba kuvuga, ibyo amahanga ashaka kumva, ibyo Banki Mondiale ibyo bashaka kureba kugira ngo bahe amafaranga. Bene ibyo akaba ari byo biguma muri za media hanze. Mu gihe rero Businge yarimo ajya inama kubera ikibazo cya Rusesabagina ari cyakiraye gishyushye umugani wa Kambanda, ari ikintu gikomeye cyane, barimo amahanga ateze amaso, barimo batekereza babagira inama bati barimo barashaka uburyo muzavuga ibintu, ariko muri ubu buryo muzabivuga nagira ngo mwitonde cyane, mumenye icyo barimo gushaka, mumenye icyo barimo gushaka. Ibyo barimo ndabona batwandikira batubwira ko Rusesabagina yemeje ko bemeye ko bafite ububasha bwo kuburanisha. Nibyo narabikurikiye cyane, ndabizi rwose, ntabwo byo nabivuze gusa ko urubanza ariho rwari rukiri, banabisomye ejo bundi, ariko jye navugaga ibya Businge cyane cyane biriya bintu byo n'ubusanzwe sinashaka bitinda, ariko ndabizi rwose kandi urakoze yuko bemeye ko bafite ububasha. Of course barabyemeye, none se batekereza ko bazavuga ko batabyemera? Hariya se hari procedure zihaba? Ntazihaba, bagomba kubyemera. Yes, icyo baba bikora abadefenseur cyangwa se bari ababuranira Rusesabagina no kugira ngo babishyire on notice, bavuge bati twaburanye, ariko resulta nanjye ubwanjye uzimbaza nari kubwira ko mu Rwanda se hari igitangaza kirimo. Reka yenda nkomereze aho nari ngeze. Mu gihe izo PR companies zirimo zibagira inama bati barashaka ukuntu bazavuga ibintu, muri tonde barashaka kumenya uruhare rw'u Rwanda muri ibi nibi. Noneho cya kiganiro bagiranye na zira PR companies zo mu Bwongereza kiza kugwa mu maboko ya Al Jazeera.
mu maboko ya uriya Mark Lamont uriya winterviewe Businge aho ari umukontributeur kuri CNN iyi ngiyi national yo muri Amerika itari international. Noneho hasa kumubwira ati bakora interview ya mbere bararimanganya bavuga ibijyanye n'inzandiko iyo escape plan bugarukeho, ariko none hageze aramubwira ati uruhare rw'u Rwanda n'uruhi. Nkejo aramugarura aramubwira ati ejo twaravuganye ariko ntabwo wigeze uvuga uruhare rw'u Rwanda muri ibintu n'iriya ndege wayishyuye. Atari kureka mbanze ngo ukinira akantu gatoya noneho tugaruke mu kanya. Amukinira audio aho Businge yarimo aganira aziko aganira mu ibanga n'iriya PR company iri mu Bwongereza, iriya PR company cyangwa se Rwanda n'abareba British iri bafasha kujya gutwistinga kuvuga ibyo amahanga ashaka kumva ariko bihabanye n'ukuri. Noneho avuga ati okay, none se urashaka kuvuga ko ntagomba kuvuga gutya nibyo Businge yavuze. Bahita bamukata ku kanya kugira ngo Al Jazeera mukata irangije amazi ati ntiwigeze uvuga uruhare rw'u Rwanda, ntiwambwiye wishyuriye ndege, ntiwavuze uruhare mwabigezemo. Ati se Businge ati se nigize mvuga se ko tutayishyuye, nigeze mbwiye ko tutayishyuye, ko ntazi na ko wayishyuye. Arambwira ati none se ninde wayishyura? Ati mbwira wowe bimbwira. Ati leta y'u Rwanda yishyuriye ndege yatwaye Rusesabagina. Humva admission abarayikoze abayihamije icyaha, ariko reka mburanire Businge, reka ngakimvugire Businge. Kagame ubwe yaravuze ati nta kibazo twaramushutse turamurindagiza tumubeshya ko agiye i Burundi ariko atahagiye aza mu Rwanda. Ibyo ntibindeba, niba yaraje ngo agiye Burundi yaniza akisanga mu Rwanda, ibyo ntibindeba. Twakoresheje umuntu wari bafatanyije icyaha, ubwo bavuga wa mupasteri niba ari Niyongeri niba Mwungeri, ati noneho turamubeshya nawe yagira ngo agiye ariko atari hagiye, turangije turamufata. Muzi contradiction bavuze muri New York Times article ya mbere, bavuga uburyo baje bamuziritse bamufunze amaso ataza ahari. None ibyo bikavugirwa muri interview yavugiye muri RIB. Akongera ejo bundi Kagame avuga biriya mbere ya Kagame ushinzwe renseignement cyangwa bita chief spy, uri ushinzwe renseignement civile, maneko mukuru utari wa DMI utari wa police, uri ukurikiye civil intelligence, ari ukuriye external, ukuriye internal, ukuriye na immigration. Ejo bundi nawe yatanze interview avuga operation ko yagenze. None se Businge ko nubwo bavugaga ziriya nkuru zivuga ngo bamwirukanye za fake, ubundi uretse ko bazamumerera nawe bari Kagame ntashobora gufata responsibility ari bazagerekaho iryo bara, we icyo yakoze gitandukanye nibyo bariya abandi bakoze. Bariya bose bagiye bivuga basa nkaho bashaka kwerekana ko ari abakarampenge, ari abantu babazi baba mafia bakoze ibintu by'ibitangaza, ariko ukuri n'ubundi kwari kuzaza ariko kukaza yenda kera. Ariko Businge yarabyihutishije, yenda nicyo yazira avuga ati wabizanye mbere y'igihe, twari kuba tugikomeza kubarindagiza, none uhise ubivuga ko twishyuye iriya ndege. Ubwo rero bariho bararwana nuko barwana n'iriya nkuru y'ibishyuye indege, ariko admission cyangwa se kwemera ko bagize uruhare mu kumushimuta barabyemeye. Ibyo rero nta nubwo bikiri ibanga. Businge rero iyo ni imwe muri ziriya interview ibyo mwumvise ko utagize umwanya wo kubiganira. Icyanyuma iriya bita escape plan, reka nze mbabwire yenda nkore reference ku bantu nigeze kumva ko biriya bintu byabayeho. Harimo Diane Rwigara. Leta y'u Rwanda yashaka kumwica ikoresha ziriya nzira zitwa ngo ni escape plan, bivuga ngo bazatoroka ave muri gereza, noneho bamwice barabonye ko ari case iri high profile, baravuga bati tuzavuga ko yatorokaga noneho tumwice. Iyo ayo makuru ndayafite. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni amakuru y'uko na Kizito Mihigo ashobora kuba nawe yaraguye mu trap nkiriya, bavuga ngo hari uburyo bashobora guhunga, kandi bose bavuga ko bashaka kuzabacisha i Burundi. Iyo escape plan niyo bariho bashyira no kuri Rusesabagina.
bavuga ko ngo Rusesabagina ngo hari uburyo yashakaga gutoroka, ngo ari nayo mpamvu muri ziriya manza mwumvise bavugaga ngo bafashe impapuro ze ntibazimuhe bakazikonfisika, ngo ni ukubera ko bafite amakuru y'uko yashakaga gutoroka. Niyo mpamvu nabwiye ko iyi ka sensitive yari kuri n'ikiganiro ubwayo, ariko iyo escape plan cyayihari iteme twaraverifiye dusanga hari abantu i Kigali barimo kujya bandikira bamwe mu miryango ya Rusesabagina bavuga ko bashobora kuba bamuhungisha, ariko umugambi ari ukugira ngo bamufate bamwice bibaveho, bavuge bati yatorokaga twamurashe nk'umunyururu wari utorotse, yenda bakamwerekana yari ageze nk'i Burundi akaba ariho bamutsinda, kandi bafite na za kominikasiyo zindi bigaragaza ko bafite umugambi wo gutoroka. Ibyo rero ni ibinyoma byambaye gusa. Niba bari bazi ko ari ahantu bazabigurisha, ibyo nabyo ntibizabaho. Ntabwo ari uwa mbere, si uwa kabiri, ni uko nguko bariho bashaka kubirimanganya. Reka rero nsoreze kuri iyi nkuru, ubwo nagira ngo mbahe summary ya biriya bintu bya aho mwumvaga ngo escape plan na biriya bintu byo kwivamo kwa Businge. Ashira uramutse ufite icyo ushaka gukoraho commentaire, utagifite kandi ubwo ikiganiro cyacu twagisoreza ahangaha. Wakoze kubana natwe, ndanashimira n'abandi twabanye. Ashira ariko reka nguhe ijambo rya nyuma. Yego cyane, urakoze cyane Jean Paul. Nta byinshi ndi buvuge, ndumva ibyinshi wabivuzeho kandi wanabisobanuye neza, n'amakuru bigaragara ko ari amakuru y'impamo. Ngewe icya nyuma navuga nuko hari abantu bamwe na bamwe bahagurutse kugira ngo barwanye aka karengane kadasanzwe ka FPR, abantu bari mu miryango itandukanye. Ndagira ngo mbwire n'abasigaye ko nabo igihe kigeze kugira ngo nabo batange umusanzu wabo, kuko ntabwo dushobora gukomeza kubaho mu gitugu kimeze uku nguku, igitugu ndengakamere, igitugu kibuza abantu kwisanzura, igitugu kitubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu. N'ubundi igitugu nicyo kibyubaha, ariko ibitugu biranasumbana. Ariko ibi bintu bya FPR bimaze imyaka 26 ni ibintu byo guca burundu, bikava mu banyarwanda, bikava no muri sosiyete nyarwanda burundu. Ubwo rero duhaguruke twese, kandi ntagiye gukorera publicité runana, ariko mu runana ndimo mvugira dufite imigabo n'imigambi twifuza ko yazashyirwa mu ngiro. Ni ukuvuga ngo ibyo twanditse tukagira imyitwarire isa nabyo, ndetse n'ibikorwa bigasa n'ibyo twanditse. Ubwo rero abantu bahawe rugari, abifuza kutugana bashobora kutwandikira, abifuza kumenya neza uko dukora, uko duhagaze, nabo bashobora kutwandikira no kudukominika kugira ngo tubabwire ibyo turimo, ndetse banamenye n'aho batanga umusanzu wabo. Urakoze cyane Jean Paul, ndagushimiye, umugoroba mwiza. Ashire, reka nongere mfate umwanya ngushimire kuba wabashije kubana nanjye n'abakunzi ba radiyo iteme muri rusange, ndetse n'ab'ikiganiro igihe n'iki by'umwihariko. Tukaba rero ibiganiro byacu bishoreje aha. Ejo ni mu kiganiro urwatubyaye, naho jyewe tuzasubira mu kiganiro igihe uyu munsi tuzakorana musibo ejo mu kiganiro. Uyu munsi rero yenda nagombye ko nabatangirije ibyo mbahishiye, harimo ikigaragaza uburyo abanyururu nabwo bafatwa mu buryo butandukanye. Ubugiye bamwe bakubitwa, abandi bimwe ibyo kurya. Ejo bundi sebukwe wa Kabarebe yarapfuye, nubwo nabwo hari ikibazo gikurikiranwa uburyo bashoboye gutwara Zoom, bagaha Zoom umuramu wa Kabarebe Mudenge ufunzwe. Nzagaruka mu kiganiro cy'uyu munsi. Mudenge akaba yarakurikiranye funeral cyangwa se gushyingura se ari muri gereza kuri Zoom. Ibyo bikaba bibaye mu gihe muzi ko Rusagara we n'abandi ba Tom Byabagamba bagiye basaba uburenganzira bwo gusohoka nabo ngo bagire uruhare mu guherekeza ababo, bikaba barabyaranze. Ariko ubu kubera covid, uriya muramu wa Kabarebe akaba yaramaze iminsi afunzwe, akatiwe. Akaba rero nubwo atari ubwa mbere, inkuru ye nzayigarukaho mu buryo burambuye isesenguye mu kiganiro cyacu uyu munsi. Mbaye mbanosheyeho, muzaze rero mwumve iyo nkuru yo muri kariya gatsiko, uburyo ibice baciyemo mu bya bindi tumaze iminsi tuvuga ko abantu nubwo bigaragara nk'aho ari ugucamwa abantu ibice, ariko umuntu wese
witwa Kova i Bugande ubu nawe atangiye kuba muri ba bandi bita ba negatife, aba positive, iyo liste yabo bo bashobora kuba baramaze kwivaho bageze ahantu habi. Ariko ibyo byose biragarira mu masoko, muri za appointment z'akazi, noneho no muri ubwo buryo n'abanyururu bamwe bafatwa bunyuranyije n'ubwo abandi. Ikiganiro cyari igihe ni iki rero, murakoze cyane Ashire, niwe twakoranye muri ikiganiro. Ni Jean Paul basezeyeho naho ubutaha.